إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين وبعد. nyuma yo gushimira Imana Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha intumwa y'Imana Muhammad, Imana imuha amahoro n'imigisha we n'abiwe n'abasanyira ngendo be n'abamubanjirije n'abazamukurikiza ku munsi mperuka, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri babandi bazakurikiza intumwa y'Imana, Allahumma amin. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, muri aka kanya mada cyangwa inyigisho nateguye ni ukumenya agaciro ko kuba umuyisilamu. Mu kinyarwanda bajya baca umugani ngo uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Muri aka kanya hari umuntu w'umuyisilamu ariko akaba atazi agaciro k'icyo ari cyo. Ese ubuyisilamu bumariye iki? Ese kuba umuyisilamu bifite agaciro ki kuri njyewe? Aqsimu billah, ndarahira ku Uwiteka ushoboye byose, uramutse umenya agaciro ko kuba uri umuyisilamu byaba biguhagije kuba byakurutira kubona isi n'ibirimo byose. Kubera iki? Urabona muri iki gihe tugezemo uko iminsi igenda, imyaka igenda ishira, niko umwimerere wo kumenya icyo umuntu ari cyo bigenda bicika. Iyo mvuze ngo umwimerere wo kumenya icyo umuntu ari cyo, ni kuri bwa buyisilamu turimo kuvuga. Muri aka kanya umuntu ntago azi agaciro ko kuba umuyisilamu, kubera yuko azi agaciro ko kuba ari umuyisilamu ntago yakwidoroga ngo anywe ibiyobyabwenge, ngo akore iby'Imana yabujije, areke iby'Imana yategetse. Muri aka kanya icyo twita isura mbi, imvugo mu kuvugwa k'ubuyisilamu, cyane cyane nko muri uyu mujyi wacu dutuyemo wa Nyamirambo cyangwa Biryogo, usanga abantu benshi amazina bitwa ari amazina ya kisilamu. Wamureba ugasanga ni umuntu urimo gutemberana icupa mu muhanda rya siriduwiri cyangwa ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Kubera iki? Ntabwo azi agaciro k'ubuyisilamu. Munyemerere rero tuganira agaciro k'ubuyisilamu. Ubuyisilamu ni iki? Nkuko nabibabwiye ngo uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Muri aka kanya iyo mbona umuntu afata ubuyisilamu yarangiza akabuha agaciro gakeya, mba numva bimbabaje cyane. Uti kubera iki? Urugendo rwo kuba ndi umuyisilamu ni fiyeri kuri njyewe, kandi mbishimira Imana cyane cyane cyane. Nkaba ndi na tayari kuba nabura ubuzima bwanjye kubera ubuyisilamu. Kubera iki? Agaciro mu buyisilamu, kuba ndi uwo ndiwe mbikesha ubuyisilamu. Nshobora kuvuga gutyo ariko abantu nibo bashe kubyumva neza. Ariko uwaramutse agezweho n'iyo neema y'ubuyisilamu atarabanje kuba umuyisilamu, agaca mu gihe cya jahiliya, mu gihe cy'ubujiji, ni uzi agaciro k'ubuyisilamu. Limaza? Ngute? Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, njyewe navutse ndi umuyisilamu kuri data na mama. Amazina yanjye yari amazina ya kisilamu, ariko bitewe n'uburyo Imana igenda ipangira umuntu mwigeno, byabaye ngombwa yuko narerwa n'abayisilamu. Ubwo ndimo ndabereka agaciro k'ubuyisilamu, nagira ngo twumve agaciro k'ubuyisilamu. Ubuyisilamu ni iki? Mama wanjye, mama umbyara, yapfuye mfite imyaka 2. Urumva imyaka 2 ndi uruhinja, ntabwo nzi aho biva naho bigana. Byabaye ngombwa yuko njya kurerwa na nyogokuru ubyara mama, kandi nyogokuru ubyara mama ntabwo yari umuyisilamu. Ntabwo yari umuyisilamu. Iwabo wa mama benshi ntabwo ari abayisilamu. 90% ntabwo ari abayisilamu.
ubwo murumva ko miriye ndi bukuriremo ni miriye y'iki? Ya gikristo. Ni miriye ntari bukure nzi ko ndi umuyisilamu, ahubwo ndakurana izina rya kisilamu, ariko ngiye ntabwo ndi bukure nzi ko ndi umuyisilamu. Mbana na nyogokuru imyaka yose kugeza ubwo ngeze mu myaka 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ariko mu myaka tutangiriraho amashuri primaire, murabizi garidiyene zije vuba, habagaho ikiburamwaka. Ariko utarigaga ikiburamwaka yabashaga kuba yatangira mu mwaka wa mbere. Noneho nyogokuru yari umuntu w'umugaturika ukomeye cyane, yari umukristo ukomeye cyane, kugeza ubwo niyo mbere yuko twakoraga buri kintu icyo ari cyo cyose twabanzaga kuvuga ishapure. Ariko naje kwisobanukirwa ryari uko ndi umuyisilamu, byaje kubaho ryari. Nicyo cyaka kugira ngo mbereke inema y'ubuyisilamu abantu bafata bagasuzugura bagakandagira, ugasanga umuntu ni umuyisilamu wavukiye mu idini ariko ntazi icyo yikoreye, inema afite ni iyihe. Ugasanga hari nabo numvishije mu mvugo zabo bavuga, hari umuntu numvishije ejo bundi avuga ngo n'ubundi kuba umuyisilamu bimariye iki? Allahu akbar. Numvishije ngize ubwoba ku ijambo yavuze riteye ubwoba, ngiye numvisha umutima undiye. Kubera iki? Yabonye ubuyisilamu butamuvunnye, yavutse asanga ndi umuyisilamu, akurira mu bayisilamu, mbese abufata nk'uko abishaka. Noneho twikomereze. Igihe cyo gutangira amashuri umwaka wa mbere, bagiye kunyandikisha ahantu ku mashuri hari haturanye na kiliziya, twavaga mu ishuri tujya no mu kiliziya. Noneho ku ishuri barambaza ati witwa nde? Mvuga amazina yanjye. Mvuze amazina yanjye, umwarimu arambaza ati ese ko ufite izina ry'abayisilamu uri umuyisilamu? Ndamubaza ni se ubuyisilamu urimo kumbwira ni ibiki ushatse kumbwira? Arambwira ati witwa nde? Ndamuga nitwa Sengabo Habibu. Habibu si umuyisilamu ukaba uri aha ngaha? Ndamubwira ntabwo mbizi niba ndi umuyisilamu cyangwa ndi umuyisilamu, icyo nzi cyo nuko ariyo mazina yanjye. Ngeze nize uwa mbere, uwa kabiri, mu wa gatatu murumva ko nari maze guca akenye ngenda niyunguraho ubwenge. Ariko ubwo ngubwo nyogokuru akatujyana ku kiliziya muri misa ya mbere, twitabiraga misa ushaka yaba ari iya mbere cyangwa iya kabiri. Ubwo biba ngombwa yuko nyogokuru atujyana kwigira kubatizwa. Noneho ngeze aho twigiraga ku ishuri iruhande rw'ikiliziya, ishuri ryaho twigiraga kubatizwa ryari rituranye n'ikiliziya. Noneho bambaza amazina yanjye, nongera mvuga yandi. Barambwira ati se ko tugomba ufite izina ry'abayisilamu, uri umuyisilamu wavuye mu buyisilamu? Ariko nari nyiri umwana. Ariko ngiye ndababwira ni ntago mbizi, ayo niyo mazina ababyeyi banyise. Nigira kubatizwa, igihe cyo kugera kubatizwa kigiye kugera, sinzi ukuntu byagenze, Allah niwe uzi ibyo tutazi. Byabaye nk'iritangaza. Ntabwo nabashije kuba nabatizwa nk'abandi bose barabatizwa, ariko kugezana n'ubu ngewe iyo nshatse impamvu yatumye nabasha kubatizwa ntabwo nyimenye. Ndayitekereza, ariko nuko na nyogokuru atakiriho nari kuzamubaza impamvu, ariko ntabwo nari nayimenya kugezana n'ubu ngubu. Bagaraguba Allah subhanahu wa ta'ala, impamvu yo tuvuga ibi tuba tuvuga kugira ngo tumenye, nkuko natangiriye kuri mada, kumenya agaciro ko kuba uri umuyisilamu. Ubimenya agaciro ko kuba uri umuyisilamu, ubimenya uko waciye muri jahiliya, warangiza Allah akakurokora akaguha kuba waba umwe mu bemeramana. Noneho byabaye ngombwa yuko nyogokuru agera mu zabukuru, nari maze kugera mu wa gatatu primaire. Noneho biba ngombwa yuko nyogokuru anyohereza kwa mama wacu, akaba ariho njya. Mvuye kwa nyogokuru ndi umugaturiki, ariko ngeze kwa mama wacu nsanga ni umudivantiste. Urumva uko nahise nyinjira hehe? Kuba narinjiye mu byerekeranye nuko mama wacu yarabayeho. Nanjye idini yasengeragamo niyo nanjye nagombaga gusengeramo. Ibintu byo kubatizwa mwumvishe uko mbivuyemo, ubwo ngiye kuba gukora iki? Ngiye kuba umudivantiste. Iki kiganiro cyangwa iyi mada turimo kuganira, buri muntu wese imubere nk'isomo mu buzima by'ubuzima cyamo, kugira ngo abashe gutinya Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Noneho ubwo mbaye umupantekote, nako umudivantiste,
nyuma yaho hadaciye nk'imyaka 2 nari ngeze ndabyibuka nari ngeze mu wa 4 mama wacu abarahinduye agiye mu bapantekote aho hose turahasengera. Ariko muri aho gusenga hari ukuntu abapantekote bagira ikintu cyo kujya mu cyumba bakavuga bakajya gusenga igihe cy'iminsi 3. Icyo cyumba nabaga ndi kumwe na mama wacu turimo gusenga, ariko nye nkahora mbwira Imana ni ahantu hose nazengurutse wazanyiyeretse kwa kundi abarokore basenga, wazanyiyeretse nanjye nkabona uko uri Imana y'ukuri ukanyereka aho ngomba kuba ni hehe. Allah subhanahu wa ta'ala azi ibyo tutazi. Ubuzima umuntu acamo ni isomo kuri babandi babasha gutinya Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Hari igihe ureba igihe ubayeho ukabarana n'ibyo waciye mu bitahwanye n'imyaka ufite. Kubera iki? Kubera ubuzima ni tape seritape. Ubuzima ni pate ku yindi pate ugenda ucamo Imana igucishamo. Intumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu Imana imuha amahoro n'imigisha, tuzi neza yuko yaje kuba imfubyi. Amaze kuba imfubyi, se wabo Abdul Muttalib yamujyanye kumurerera mu cyaro. Uzi hikima irimo kujya kurererwa mu cyaro? Ni ukuvuga ngo umwana wo mu cyaro warerewe mu cyaro n'umwana wakuriye mu mujyi ni tafauti, baba bafite itandukaniro ku byerekeranye n'ubwenge karemana Imana yabahaye. Umunyamujyi wenda ashobora kuba azi ibintu runaka, ariko umwana warerewe mu cyaro aba afite icyo bita adabu, imico runaka itandukanye n'iy'umwana wo mu mujyi. Ni ukuvuga ngo intumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu Imana niyo yagennye yuko agomba kujya kurererwa imyaka runaka mu cyaro ajyanye na se wabo Abdul Muttalib. Rero mu kugaruka agarutse iwabo Maka, murumva yuko yari ivanye amasomo hehe muri cya cyaro yari igiye kurererwamo. Nanjye rero mu buzima naciyemo bwabaye isomo kuri njyewe kugira ngo muri aka kanya menye agaciro k'ubuyisilamu ni iki. Ubuyisilamu ni iki? Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, mu by'ukuri nakomeje gusaba Imana kwa kuri twasengaga na mama wacu mu byumba tukaririmba tukagira ngo utariko nkahora mbwira Imana ntuzanyiyereke, unyereke kwa kundi abarokore basenga, uzanyiyereke unyereke aho ngomba gushya kuba ndi ni hehe. Mu by'ukuri idini y'Ubuislamu ni idini ihambaye cyane kuri wa wundi Imana yahaye iyo nema yo kuba yaba umuyisilamu. Ndakangurira buri umwe ari we wese kugira ifiyeri no kumva yuko agomba no gushimishwa no kuba ari umuyisilamu. Nkanagira Imana babandi tudahuje ukwemera yuko yasaba cyangwa Imana yamushoboza akazaba umuyisilamu, kubera uko burya ntabwo ushobora kumenya ngo inema y'Ubuislamu ni iyi utari wabubamo. Umwe mu bamenyi yaravuze ati hari umuzungu mu bazungu, hari ukuntu ugera mu gihe cy'amasaziro akazi imbaraga zigacika, ari byo bita pansiyo, ahabwa pansiyo yo kuba yaruhuka. Ariko wa muzungu arangije aravuga ati ese ko mawe igihe cyo kuruhuka uwatemberera mu bimwe mu bihugu bimwe na bimwe nkabasha kuba nareba muvoma yaho ukuntu imeze. Yaje gutemberera mu gihugu kimwe cya Kisilamu, ahageze aragenda atembera mu mujyi wose areba ukuntu ibikorwa bimeze, arishima cyane. Arangije aravuga ati ngombe ngende nsome kuri iri dini, ndisome ni iri dini ni dini ki. Yaragiye asubiye iwabo, yari umwongereza. Arangije afata ibitabo arasoma, amaze gusoma asobanukirwa, Allah amuha gusobanukirwa Ubuyisilamu. Amaze gusobanukirwa Ubuyisilamu, urumva ko yafashe umwanya wo kwiga. Arangije abiki aba umuyisilamu. Aravuga ati ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Atora shahada aba umuyisilamu. Aba maze kuba umuyisilamu mashallah, icyaje gukurikiraho niki? Yongeye kwifuza kuba yatembera mu kindi gihugu cya Kisilamu atari cya kindi yagiyemo, noneho akareba ese ho gifashe bite. Yaje ubwo agiye kujya mu kindi gihugu cya Kisilamu, yaramaze kuba umuyisilamu. Noneho ngo yagiye Cairo mu Misiri. Ngo akimara kumanuka ku kibuga cy'i Cairo mu ndege, yagiye kubona abona abaje kumwakira n'abakobwa bitandiye hejuru, hasi bambaye mini. Noneho ahita byibazaho cyane, avuga ati se kibingibi ntigize mbisoma mu bitabo by'Ubuyisilamu, mu bitabo byose nasomye iyi myambarire ntabwo nigize nyisoma. Ibi bishatse kuvuga iki? Afata taxi voiture, arangije atembera mu mujyi, areba muvoma zaho ngaho,
arangije abona ibyo atigeze asoma, kandi icyo gihugu ari igihugu cya kisilamu. Yari azi ko azahasanga ubuyisilamu, mbese ari abayisilamu gusa, ariko yageze kuri za village akareba ukuntu abantu bambaye ubusa, akareba ukuntu mbese nta n'umwe witaye kuri amari za kisilamu. Arangije biramutangaza cyane, yifuje yuko ataguma muri icyo gihugu, yifuje yuko ataguma muri icyo gihugu. Subhanallah. Arangije agiye kurira indege, yarahindukiye areba igihugu cya Misiri. Arangije aravuga ngo ndashimira Imana yampaye kumenya ubuyisilamu mbere yuko menya abayisilamu. Iyo nza kumenya abayisilamu mbere yuko menya ubuyisilamu, nari guhita ntaha ngahita nsubira mu idini nari ndimo. Ariko kuba narasobanukiwe ubuyisilamu nicyo ni ngombwa yuko ngoma ku buyisilamu. Nanjye rero urimo kubaganirira aha ngaha inkuru yo kumenya agaciro k'ubuyisilamu. Niyo mpamvu nahereye ku mugani uvuga ngo uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Uyu umuntu aza kuba azi agaciro k'icyo ari cyo k'ubuyisilamu, yakagombye kuba yaca bugufi agakora iby'Imana yategetse, akareka iby'Imana yabujije. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, Imana yaje kubikora kubw'ububasha bwayo n'ubushobozi bwayo. Ndaza narinje gusura mama wacu wari uri hano i Kigali, mvuye kwa nyogokuru. Ndangije ngeze Nyabugogo, munsi y'umusigiti wa Nyabugogo, numva mikoro zirimo ziravuga. Ndangije navuga nti se hariya habaye iki? Ubwo tagisi yari insize hariya hafi yo muri feruje, zira feruje zigana ku giti cy'inyoni. Noneho narebye hepfo munsi y'umugunguzi nsanga Gisarita arimo kwigisha na Bibiliya na Quran. Byabaye ngombwa ko nicara ntega amatwi ndumva. Maze gutega amatwi kumva, numvishije yuko koko hari itandukaniro ku buyisilamu ndetse no ku bukristo. Byabaye ngombwa yuko igihe cyo gusoza muhadara yaravuze ati ni bande bashaka kuba abayisilamu. Nanjye ubwanjye naramanitse, nubwo navutse ndi umuyisilamu, ariko numvaga uko bitewe n'insengero naciyemo, numvaga ko ntari umuyisilamu, kandi nari narageza n'imyaka ya barekhe yo kugira ngo mbe natora shahada. Ariko biba ngombwa yuko nyitora, ndetse nambajije n'imyaka yanjye, mubwira uko mfite imyaka 16, kandi iyo myaka nari narayigezamo. Ariko kugira ngo makikishe yuko nabaye umuyisilamu, ndi umuyisilamu, byabaye ngombwa uko twiga ku musigiti wa Nyabugogo. Igihe kiragera, tumaze kwiga ku musigiti wa Nyabugogo, igihe kiragera mu minsi ngaho igera muri 3, maze kumenya gutawaza, gusari, buri kintu icyo ari cyo cyose. Byabaye ngombwa yuko nsubira hehe, byabaye ngombwa yuko ntaha nkajya kwa nyogokuru Igitarama. Ubwo rero icyo nshaka kuvuga ni iki? Icyo nshaka kuvuga, Allah agucisha mu buzima. Ubuzima nibwo bugenda bukugira uwo uriwe. Umwe mu banga aravuze ngo utamenye yava ntamenya niyajya. Buri utazi umuntu wakuriye mu bukristo, iyo amaze kuba umuyisilamu niwe umenya agaciro k'ubuyisilamu. Ariko umuntu wavukiye mu idini ni gake cyane kugira ngo azamenye agaciro k'ubuyisilamu. Kubera iki? Yabubonye butamugoye. Nta jahiliya yigize acamo ibihe by'ubujiji. Ariko muri aka kanya umuntu wabaye umuyisilamu, akaba umuyisilamu avuye mu bukristo, akabuba umuyisilamu ari we ubyishakiye ku giti cye, nawe umutoteje adakurikiye umugore cyangwa adakurikiye amafaranga cyangwa adakurikiye kawumi runaka, uwo muntu ni uzi agaciro k'ubuyisilamu cyane, ndabihamya. N'abandi rero ntabwo mvuze yuko mu bavuke mu bayisilamu hatarimo abaza agaciro k'ubuyisilamu, barahari pe, ariko ni bakeya, ni qalila, ni bake cyane. Tugere turebe no kujya kinumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, ba Umar, bari bose nabinjira dini. Ariko uko binjiraga idini niko barushagaho jaziba, gukunda idini. Ndetse ukareba Bilal ibn Rabah, ya numwirabura wa mbere wabaye umuyisilamu, ndetse tubwirwa yuko ari nawe muazini w'intumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yarakanzwe aratotezwa kubera ubuyisilamu, ariko aguma kuri kalimati tauhid la ilaha illallah. Ariko muri aka kanya kubera kutamenya agaciro k'ubuyisilamu, turimo turatakaza umwimerere w'idini yacu, ndetse no kuyisebya bamwe mu bayivukiyemo. Sintinya kubivuga uko bamwe muri bagenzi bacu barimo barasebya idini y'ubuyisilamu. Rero ibyo byerekana iki? Byerekana ko twamaze kwibagirwa icyo
Allah yaturemeye nk'uko abivuga ati wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nta kindi naremeye abantu n'amajini uretse kugira ngo bangaragire. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, iki cyari nk'igice cya mbere ku byerekeranye n'ubuzima bwo kumenya icyo uri cyo kuba uri umuyisilamu, uguha agaciro kuba uri umuyisilamu. Niyo mpamvu rero bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, birambabaza cyane iyo mbona abantu basigaye ku mazina badashaka kuba abayisilamu bahagaze ku gihagararo cya tawhid. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, ni ngombwa yuko rero muri aka kanya mfashe ndabategurira n'ikindi gice kizaza mu minsi iri imbere insha Allah ku cyerekeranye n'igice cya kabiri, mu kugira ngo tumenye agaciro ko kuba uri umuyisilamu, kubera ko muri aka kanya birababaje cyane kuba uri umuyisilamu ariko ukaba udapuratika idini, basi ukaba utananagerageza. Reka kuyipuratika byose kubera ko namwera 100%, ariko gerageza kuba wakumva kuri fiyeri ku idini yawe wo gusebya uyisilamu, kuko nibyo byiza, ni nabyo bigufitiye akamaro niba wari ubizi. Ariko ibitewe n'ibihe umuntu abagiye, Imana iba yaragiye imucishamo, nibyo byatumye nkunda idini cyane, kubera ko muri aka kanya numva nta kintu kibaho ku isi cyandutira Imana n'intumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubera iki? Ni intumwa y'Imana ivuga ngo unkunda nuko nkunda kurusha uko akunda famiye ye, kurusha uko akunda umugore we, kurusha uko akunda imitungo ye, kurusha uko akunda byose na nafsi ye, uwo ni unkunze koko mukuri ko kunkunda. Reka nsosereze kuri hadisi y'intumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iboneka muri Riyadis Salihin, nyarangiri no mu gitabo cya Bukhari na Muslim, mu muryango werekeranye na mahabba ku ntumwa y'Imana, urukundo ku ntumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ari narwo nasozerezaho mu gukunda idini no kumva yuko ugomba gushimishwa no kuba uri umuyisilamu. Umugabo yaje ku ntumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aramubwira ngo ya Rasulullah, ana uhibbuka ya Rasulullah, ndagukunda yewe ntumwa y'Imana. Intumwa y'Imana irirengagiza. Wa mugabo asubiramo bwa kabiri, aramubwira ati yewe ntumwa y'Imana ndagukunda. Intumwa y'Imana irirengagiza. Noneho wa musilamu arangije abwira intumwa y'Imana ati wallahi ndagukunda ya Rasulullah. Intumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarahindukira mureba, bahuza uburanga, irangije iramubwira ati ijambo uvuze waritekerejeho neza. Umusaba aramubwira ati naritekerejeho neza. Mwumva ukuntu intumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabwiye uriya mugabo, yaramubwiye ati niba unkunda mukuri ko kunkunda koko, itegura ubukene bugiye kukuzira bumeze nk'umuvu w'amazi amanuka ku musozi. Niko intumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabwiye uriya mugabo. Yani bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga yuko intumwa y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ntabwo yari umuntu wahayi, bya bindi tuvuga mu Cyongereza ngo ni umuntu ngo uri hejuru cyane. Yari uri hejuru cyane ku rukundo rw'Imana Allah subhanahu wa ta'ala, ariko intumwa y'Imana iyo yabaga iri kumwe n'abantu yicishaga bugufi. Yani byerekana yuko yari iri mu rugero rwo hasi, naho intumwa y'Imana na hamwe yigize isaba ubutunzi bwa hano kuri isi. Byerekana n'iki rero? Umuntu wese uhagaze ku gihagararo cya tawhid, kalimati tawhid la ilaha illallah, ni ngombwa yuko agomba kubaho mu buzima Imana igomba kumushyiramo, kandi ubwo buzima akabwishimira. Kuba rero uri umuyisilamu, hari ibyo ubuyisilamu butakwemerera kuba wakora cyangwa wajyamo cyangwa wagira ngo utya, no, ugomba kugendana n'icyo ubuyisilamu bukubwira. Niryo fiyeri yo kuba uri umuyisilamu, kandi unyurwa nuko uri umuyisilamu, bikagushimisha, kandi ukumva yuko igihe icyo ari cyo cyose uri tayari kuba waba uri icyo ari cyo cyose, ariko ubuyisilamu bugahagarara kubera Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, mu by'ukuri iki ni igice cya mbere cyerekeranye no kuba umuntu agomba kumenya agaciro k'ubuyisilamu, ko kuba uri umuyisilamu. Utekereza yuko ako gaciro atakazi, nasubire mu ishuri yige cyangwa yegera abamenyi bamwigishe agaciro ko kuba uri umuyisilamu. Ndumva nasozereza ahangaha, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha ibyiza bye, ndetse akaduha kuba abayisilamu b'ukuri, batari abo kugendera ku izina
cyangwa mu mvugo runaka, ahubwo aduha ubuyisilamu buturutse ku mutima, busesekaye ku rurimi ndetse no mu bikorwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.